nakubwiye detaye zose nakubwiye isaha atahiraho basi miliyoni 20 mbabari uriya mukobwa ndamukunda ku buryo ntashobora kumuhemukira bro nukuri ndamukunda ndabizi nawe arankunda ibaze nkoze ibyo bintu mana ibaze nkoze ibyo bintu nawe akubara ati ndamukunda cyangwa nikundira amafaranga mana yanjye si ibintu nemereye tinyika yuko nzabikore cyangwa mbireke ariko tinyuka akenera mu diaspora nanjye uriya musore ndamukene so nta kuntu rero njye ntanabikora rero tinya ukuntu wari umugabo koko mani n'agasuzuguro ugira nanakugire niba namukabyara gusa nta kundi ngiye kubikora ngiye kukugambane kandi umwihangane gusa nyine narakubwiye mara umusore ukuntu ari mwiza ugatinyuka ukamuntwara n'igihe cyose nakubwiriye wigize ibandi wanze kunyumva ariko nta kundi kanzi mbikora nzi mpamagara abasore banjye ahubwo babinkorera ntacyo twatangiye ko harya ngo ninzave ku nzoga ngewe ntago nayivaho ni ukuri ntabura ibindi byose urandebera da harya handi nawe noneho ndabona nabuze n'abakiriya se noneho bano bana banjye ndabagaburira iki koko karibu mukiriya karibu uruboga ni 300 ariko koko amafaranga yarabuze uzi ko nta n'umukiriya n'umwe uri guhaha ako si ubu koko uriya mwana wanjye ugiye gushaka umwana wo mu bakire tuba twabuze amafaranga yo kwishyura inzu ubu nzabigenza nte koko se uriya mwana nagera ahangaha tuzaba tumugaburira izi dodo n'ibi bintu bidafite rimwe na kabiri koko mukini naguhaha yemba mbona bimaze kunyobera ariko uko byagenda kose ntawazazana pe yabaho kuva ku nzoga nabura na mama wambyaye noneho mundebera uko yabaye koko ubu noneho ndazibambwa nzerekeza he ariko se mana ubundi ubu ni iki nagucumuyeho ku buryo umpa abana nk'aba ngaba ko nzagira umuhungu nzamubwira ntiyumva ngira umukobwa nawe arananiye ibintu nzabigenza nte koko mana wazanciriye inzira koko ko noneho ndagotse ibyo wigize wa muhungu we ngo ntiwankunze umva nzakwizirikaho paka kugeza dukundanye wakunze Darirene se uramukunda uwo Darirene wabonye agushaka wagira ngo uramu izunguzayo w'imboga sinzi ibyo yamuhaye kumva paka mba nzakwegukana ibyo wigira byose mu kazuza wigize nabi wirakaje ntiwavuga ngo ndya message ntusubize ariko urigende kabisa nzakwizirikaho kugeza
kubyemera ariko mbega umuhungu mwiza we ariko barata ndamukunda cyangwa nikundira amafaranga umva hanze haba amafaranga kabisa iriya bizinesi yaba arimo gukora igomba iba iyanjye ariko Darlene waba akagore ukirengeshwa umuhungu ufite amafaranga nk'ariya ngo ni urukundo da anirire capati mbihorere icyo nzi cyo kugeza ubaye iwanjye nzatuza ariko ubaye iwanjye nzagutumaho abahehe n'abahehe icyo nzi tuzabyemera ariko se wakwegera Christian kamubwira akajya gufata irembo kwa Darlene nibamara kumutwara uriya muhungu azahita abivamo byo kwirukanka kuri Darlene igitekerezo ni iki umva nambwira ngo nta n'ubushobozi afite bwo kujya gufata irembo ndemera mugurize agenda rifate wabyumbabarira yewe bimeze neza ntabwo hano tuvugane jewe nawe ndetse ntabwo wambwiye ko wisubiyeho icara hano beti icara hano ariko ibi ni ibiki ubu nk'ubundi beti ntabwo wambwiye ko wisubiyeho ariko ujye mpora ndwana namwe umusaza wawe arananiye nawe urananiye ikibazo kiri he urumva jewe ikintu kizanye ndareba nyine ngewe ndashaka ko wacuruje nta kintu nganira nawe wasinze aya masaha reba ibihumbi bingahe 20 ibintu byose biracyari ahangaha sinigeze nicuruza no turacuruje ntugu 20 ujye kwishyura inzoga ariko mwana ko twavuganye kuzisubiraho uzabyigira kugeza ryari nakubwiye kwisubiraho urabyanga genda ujye gushaka amafaranga yo kwishyura njye nta mafaranga afite genda ujye gushaka amafaranga yo kwishyura njye nta mafaranga nayo nguhaye genda ujye gushaka amafaranga aho usanzwe uyakura ntago mpazi kwishyura niba byarakunaniye ntago nzajya nkwishyura ntago nakwishyura we ujya kugwa hirya ntukaze kuntsindira ntabwo ibi nazabivamo reka muri no misi banashima pe ariko mugi ntago naguhaye amafaranga yo kwishyura handi none urimo uranyishyuza none nge ubwo se warayampaye se ubwo none imbuje kuyanyishyuza oya igendere ntabwo ibi nazabivamo igendere none kugenda ugaruka ngiye kureba umugabo uri buyane ugiye kureba nishyure ntago ndi bugare garuka hano ngwino twumvikane icara hano twumvikane ngo ugiye he icara hano twumvikane icara ubu ugiye kureba umugabo uwo mugabo se bwaraguha amafaranga angahe oya mwana wa aho kugira ngo ujye mu bagabo reka nyaguze si amafaranga ushaka ariko urihana ntabwo uzasubira mu nzoga cyangwa usubire gusinda akira dore ngahe akira ariko ntabwo uzongera gusinda genda wishyure izo nzoga sibyo ubundi uze mu rugo urumva ubundi uze mu rugo mwana wanjye rwose ibintu byo gusinda ubabarira ubivemo sibyo ngenda nagukura kirana nago oya ntabwo nywa inzoga mwana wa akira inywere rwose ibintu by'inzoga wapi ariko uzambabarire ibintu by'inzoga ubireke sibyo ngaho genda wishyure sibyo ubundi ugaruke mu rugo use tuganire nureba buriya ngewe buriya na brada wa nzaza buhasoma nawe yarananiye ikintu kijyanye n'uriya mukobwa uzakimuganirizeho ntabwo biriya bintu byavamo ibintu byose uhora wabikomeje ariko ntabikomeze erega ndi mukuru ngewe ndeba kure agomba gukundana n'umukobwa ashaka oya ntabwo byakunda pe ese nawe uramumushimira uriya mukobwa ntabwo bindeba ngewe kindeba niri nyine we ntabwo bikureba ntabwo muzi ingaruka y'ibintu bizaba sibyo genda uhita ubanguka wanze ko ari ibintu by'inzoga wapi urakoze buriya ubanguke gusa uko ndimo ndaseka mu bintu ntazi
buriya teta ibintu twavuganye yarabikoze cyangwa ntiyabikoze? Ibaze nsanze ari njyewe ahubwo wagambaniwe. Nabasebye kabisa. Ariko reka mwizere nawe ndamuzi, uriya mutipa aramwemera bya hatari. Kandi reka Darlene nubwo bamugira inama akabyanga, rwose umuntu yakomeza kwishinga ubugoti bwiwe? Reka. Nando bimeze bite mwana? Amakuru y'iminsi ya sha tuburanyeho ariko none bifashe gute umukozi aho ngaho bimeze? sha mwana, nyine mu buzima busanzwe ntariba, ariko hari akabazo mfite. Ndashaka kuguha akaraka bro. Akaraka kameze gute? Ndashaka nyine kuguha akaraka nyine ko kumfatira umuntu, nawe bigasaba yuko waba ufite abandi basore nka 5 mani mukamumfatira ku ngufu, urumva? Kiraka ntabwo ari akaraka, nagenda bikakubwira. Ntabwo ari akaraka se ubu? Kiraka ntabwo ari akaraka, ahubwo bimeze bite? Ngiye ukuntu bimeze. Wowe ukubwiye icyo ni ikiraka ntabwo ari akaraka, mujye mureka. Aho ubishakamo ko bikorwa nuko tubikora n'abagomba kubikora ari bangahe. Ahubwo se wowe ko ari wowe ubizi wambwiye detaye. Bwira detaye z'ukuntu nyine wowe wabikora, agenda akubwira isaha avira ku kazi n'aho ataha, sibyo? Njyewe mbafite abahungu banjye tuba turi benshi, aho gushaka umubare ungahe abangahe. Abasore 5 barahagije, nawe wa 6. 6 bo bari kayari barahari. Ahubwo ni ukuvuga ngo mbwira uwo muntu yitwa nde, ataha he, akorera he, ahatahe? Yitwa Darlene, urumva? Akora hano mu midwani na hano anataha. Okay. Amasaha ataha byari atanga. Sambira batashye pe, Sambira batashye kuko nanjye nizo samba mvire ku kazi. Sambira batashye. Nanjye nizo samba mvire ku kazi. Okay. Iminota ingahe cyangwa n'igihe kingana iki kuva hakorera agera mu rugo iwawe? Mani nta minota 10 irenga, gusi 10 yirimo. Ibiroroshye nanjye. Ahubwo nyine wowe uranca amafaranga angahe, tureka no kubivugira kuri fone, urumva? Wowe turabizi dusanzwe dukorana cyane uranja n'ibindi biraka hirya no ku ruhande. Guca make ni nka miliyoni 30. Mana we, mva noneho sindi bumukire pe. Ariko uko byagenda kose nkwiye kuzafata uriya mwana nkamujyana mu masengesho akaba yakisubiraho, kuko ndabona uriya mwana yazankoraho, mbona ibyiwe atari seri. Ariko noneho bigeze ndumva ibibazo bindenze. Nzagira umuhungu nzabwira ntiyumve, ngira umukobwa nawe mubwire ntiyumve. Sha uwo gutabarwa n'Imana pe, ko ndabona byanze. Nta kindi cyo gukora, ubu ngubu ngiye kwiyegurira Imana. None se wandabuye ibizima mani, tukemeza ibintu tukabigira vuba hakiri kare. Nakubwiye detaye zose, nakubwiye isaha atahiraho. Nabwira amafaranga nangahe? Basi miliyoni 20. Ariko urabizi ukuntu bigiye kugenda? Maya ndabizi biragoye, ariko mani mfasha, nanjye meze nabi. Bigiye kugorana, nta kundi biziruraga ibintu byo kugira ngo telefone wowe. Umva? Miliyoni 20. Ubwo ni nkaho rero baza uje fata karande.
urumva yego amafaranga ndayemeye igira igice cyayo igice yanjye wowe ejo ariko ibintu byarangiye bikira n'ahandi yose asigaye ahubwo nyine wumva nyine ikintu nashakaga ejo uzampamagara umbwira ngo byasojwe byarangiye sibyo kandi utaza kongera kumpamagara kuri telefone ntabwo nakongera ndabizi nawe mani uba uri umurara utaza kongera kumpamagara niyo uri kumwe ko akazi karangiye kandi niba iminota 10 yonyine ntarabona amafaranga yanjye yangezeho mani iminota 3 miliyoni 10 z'inguzanyo yego sawa mani ubundi ibintu ubu nzabivamo koko reba n'udufaranga nawe nicururije aradutwaye ubu se noneho nimugoroba ndi bubagaburire iki koko shamani ibibazo bikomeje kuba ibibazo pe ndabona ntazi icyo gukora ariko ni wowe wo kuntabara nta wundi muntu wantabara atari wowe nta n'uwundi muntu nabwira ibyanjye ni wowe wenyine pe aha nta kundi byagenda ariko guha umuntu umusaraba azashobora guheka uyu ni wo musaraba wanjye imeze bite man Ja bro. salamu Bro imeze bite? ashaka bya siporo bihaze man Aretse sha. Byo ko mubikora munezerewe. oya man siporo ni nziza mu mubiri hungu mba nivugiye ku ka siporo era twa siporo mara dushizemo hano ukuntu maje ku masema buri mu bizubundi Aretse mwana ngeke byanjye ari danje mba numiwe buri. wasanga ugitekereza wa mukobwa kandi abana si ibintu burimo sinzi byabyo byageze gute se none Cyane danje man bro. ntabwo bisobanuye neza ukuntu ari danje mwana Danje bro ni danje mwana yabyacanye. mbwira byagenze gute bundi yenzi ko wakundaga n'agasiporo hako mbona arakunda Mbere bimeze bite? jana hari bine tu Uvuye muri siporo? yes Unezerewe. kandi ejo nzasubira mwana shatse twazajyana buriya Sha. azi ko Ibintu mbona byabaye bara. siporo aruzi ko buri gabanya stress kandi abona uzifite Reke man ibyo byihorera. kambwira se ndabona uri kure Nura mukobwa. Nura nakubwiraga nakundaga. ndamwibuka Ari inshuti mugenzi we yitwa Tenyuka. Hari undi uhari bakunda kugenda n'inshuti yitwa Tenyuka. ndabyumva Nubwo urya ejo yari hano. Yari hano nagiye kubona nica hano muri salo namvuye mu kazi ndi kuruhuko gake. Nayifunga uno muryango gutya. uri hano mu rugo Njye kureba mbona umuntu amagaze hejuru. Tanumva ndagiye nyine atanamamagaye. Tanumva mbaye nk'ufashwe n'ikizunga. Se ndabona twicare mu nzu nkubwire. ntari bitije nsobanuye neza man ko ndabona bidanje hari igihe nazashiduka nsanga wanase Bidanje bwo umeze kubona agutunguye nyine tu sha nta no kukuvugisha nese inshuti ye ntabwo yari yabikubwiye ko ufite umushyitsi reka da nene cyane gutya ariko nyivuka zinyiruhuka mbona umusenza mingutseho gutyo ndumirwa nyine numva ni danje biracanga mbura uko shobera yakomita nyine niye nifata nk'umuntu w'umugabo cyane abandi no kumukaruma cyane abandi ati bite kugira ngo uzi utamamagaye nyine bimwe by'abakobwa utayobewe te ikibazo kiri hehe yenda byakira aricara nyine kumbwira gusa ibintu nazi nkajya mbwira ibintu nazi mbwira ngo arankunda ibiki turicara muhereza umwanya pe turavugana bishoboka turaganira anyumvisha nyine ukuntu akunda anyumvisha ukuntu ankunda ikintu cyane agahinda yatumye n'ubu nanjye kubitekerezaho aririmba mbwira arambwira ngo wa mukobwa Darlene umuhungu bakundanaga yarasabye nimba ari kumbeshya wenda kuko wenda yumve ko namukunda kuko ambwira akankunda kandi mu busanzwe wakundanaga na uriya wenye Darlene wabizikorera umuntu ubona ko ngo yashaka kubateranya oya nawe kuduteranya we ni inshuti ye we yaje gutyo uriya mukobwa nyine arankunda uriya mukobwa
warankunda pe. tinyuka. Tinyuka arankunda. Okay. Wo kunkunda njye simukunda, akaba ari inshuti y'uriya mukobwa nyine uriya mugenzi we Garirene. Darirene. Ubwo nyine mubajije amakuru ye, numve ko musingaza mubaza amakuru ye, nyine ibintu byinshi. Ikirenze arambwira ngo yaranasabwe ngo baramusabye. Tanumva mbaye nk'uzungurira. So nyine agerageza kubinyibagiza. Senayigwa nyine mbitindaho cyane. None se man ubwo nibyo usanze yaranibwo kwibaza numiwe kabisa. wabuze umwanzuro. Wabuze umwanzuro bro. Ese ubundi wowe urebye ubonye Darirene, ubundi ubona Darirene abirimo man. Kuyibamo ko ntabwo kumwemera bya danje. Oye kuyibamo ko nabyarimo tu. Nta nubwo nabyitaho niyo mbimubwiye rwose agerageza. Ntago abyumva nyine aba yumva ari ibintu biri kure. Ese ikintu nakubwira iyo ko mbyumva nka byandi bajya bavuga ngo ukunda ngo nimba ngakunda undi niko bavugara. Bajya bavuga ko ukunda kuko byasa kose umukobwa nimba gukunda uwo ngo wambwiye ngo nitinyuka. Ushatse mwana ahubwo washaka uburyo nyine ureba koko nimba ari seriye, sibyo? Oya gose iri kuri mwana ari seriye. Ureke no kwibabaza mu mutwe mwana kuko hari ukuntu wari umeze. Uzi ko ari gusanga wanaguye hasi kandi gusekereza cyane abizi ko nyine ari ganje. Ariko ikiza kunda ugukunda mwana cyo cyaba kizima. Uriya mukobwa bari ukunda nimba ukubona birimo bakunda ko arankunda kuko byaje ahangaha. Anambwira ko nkafata ya nimba arambwiye citron nimba ari koka. Badugana ngiye kwimuhereza arabyanga kuko nanze kumwumva ibyo mbwira. None nkorotuntu akureka kuya nyine tu. Uzo nyongeye kumwereka ko ndanamukura inzira kumureba. Ahubwo mwana uzi ibintu urimo ko namukunda. Namaze wowe ahubwo ufatira kuko niba ari kukubona akumva aragushaka nyine ko mwajya mu rukundo kandi ukabona ntacyo twaye fatira kuko ushobora gutinda mu mayira. Urumva agahora n'undi mutipe umukubita keya zimwe za danje agahita kwibagirwa. Kandi nimba gukunda ntacyo atakora buriya kuri wowe. Tinya umuntu noneho wahaye agafanta akakanga. Abeza abakobwa bakunda kwifungura nta mikino bajya bashyiramo. Kubera urukundo nyine yarabyanze umve ngo yarabyanze ariko icyo kintu nakubwira ari akantu yakoze kamera nk'akanunguye sinzi ukuntu muri kumwe yabaye nkunjijije nyine kunkura hano gutya mu gahanga. Amera nk'ugiye kusoma usibiko ntamufatira hejuru nyine mpita namukanga cyane ndamwiyama yego ndanamushibura bara nyine ko bimurakaje bitewe nyine n'uburyo banomva nyine atandimo kubera bamwe n'umukobwa amaze kunyinjiramo. Guhera ushaka uburyo ahubwo aba ari we uba ari muri wowe yo kuvuga ngo bawumva ngo atakurimo uri kwirangaraho papa. Kandi mwanje ugiye inama nje mu gasiporo ubutaha ugize atujyane bigufasha gutekereza neza ahubwo ushaka no kujya koga naho ubundi icyo nakubwira sibyo. Uriya mukobwa mwiza azi ubwenge aritonda ntabwo ajya asamara. Naramubonye kwitonda ko karitonda ko rwose karitonda kwitonda ko nonye kitonda kana gaca bugufi nonye gaca bugufi kitonda gusa nyine kubera ari mwana anyishe mu mutwe papa sibyo. Umwanzuro n'uwo nicyo nakubwira ariko abona nyine nari nci hano nk'iniganye najya bamenye ko umuntu yifashe ntabwo utagikora gasiporo. Niyo mpamvu nanjye navugana ahubwo ejo sibyo ushaka uburyo tuzajyana ejo hajye saa tugeraho ntuyizi. Uragiye nagiye mwana ajyanye koga ubu ndimo ndashya mwana bari danje. Sawa mwana bari turukumwe sawa nari bito. Ikibazo nawe uba wabuze wangoreye n'umwana kandi urabizi ko mba namukumbuye cyane. Washaka ukuntu se tuza kubonana nimugoroba ko wenda aribyo byaba byiza duhuye tukanaganira kuri ya gahunda twaba dufitanye. Ariko urumva ndagukundiye cyane ni ukuri nizere ko nawe ari uko ari yameze neza ukuntu Imana amaze kurya ngiye gusaba ukuntu nyine nduhuka nkanaryama
ubwo nyine ndaba mutegereje rero bongerereho nyine mwiteguye rero byose murumva ndananiwe nawe sinzi ko wanabyumva ariko ndananiwe cyane ariko yego oke sawa tuze kubona umeze arameze neza bari umugore n'umuto uregeka moto hari umuntu uzi kwegera bisaba amazi biracamo ariko urumva nibyo ndi kuvugana na twe niyo mpamvu urumva nawe tujya turimo kuganira ayo makuru oya ahubwo mbwira neza ntabwo ndi kubasha kubyumva urimo urasohoka mu rukundo urimo urakina n'ikigare umusire mwana ugiye kubikurikirana we n'ikintu nakubwira ko kirembaye none se rero ikibazo nta n'amafaranga ufite ku buryo nataka ubwo rero urasajije bro walla none gutumira ibintu mbitekerezo cyane kuko ndeba ikibazo mwana ko diaspora umbwira ni ibiki bro ariko reka nze ngo bazeya sinzi niba nawe ushobora kubyumva nk'umuntu wawe urabonaho amafaranga aruta urukundo ndabizi uriya mukobwa arankunda bya nyabyo kandi ikindi sinange wamwiterekeye arabifite ndabizi ni abakire bya kari baraguye wa mujene umwe wo hirya ndamuzi mba bro ntago yamuntwara ndabizi mu rugo turakenye nta mafaranga afite wenda ku buryo nahita njya gufatira barankunda bya nyabyo kandi nanjye mbabari uriya mukobwa ndamukunda ku buryo ntashobora kumuhemukira bro ni ukuri ndamukunda ndabizi nawe arankunda ibaze nkoze ibyo bintu mana ibaze nkoze ibyo bintu nawe ariko ukandaza ugatekereza ariko nanone ibintu byo naba muhemukiye sana bimwe kereka n'imutera ukamurika ariko nimutera ukamugisha uburyo kiri ushaka mwabana ukabimubwira ukajya mu murenge rega naburagana n'ababyeyi arabwira bagashyiramo ibiceri mwana ukaruga ikibazo iwabo nabo ntabwo bankundana papa we niwe ushyigikira mama we aranyanga mukuru we nawe akanya rega tujya tunahura nkamugurira agacupa tugasangira nta kibazo ariko afite mama we na mukuru we baranya ibaze ko amubwira ngo ntashobora gushaka mbere ya mukuru we ubwo rero ariko ndaza kubitekerezaho ndaza gushaka umuti wabyo nanone ndashaka ukuntu tunabiganira ariko ikibazo gihari ni kimwe mama nawe ngo nindeke gutereka mu bakire sisita wanjye ntawe atashyigikiye kandi urabona nabyo uri mwana ndi kumva ahubwo byabereye
nta bintu bigoye cyane ko kumutera inda ya bro uranyoheje ariko ndaza kubitekerezaho nawe njye ndaza kuko narenze ibyo amushaka kandi abizamutuka afite ibice harabifite sawa narebe nyine bro ubwo ndaza gushaka ukuntu mbitekerezaho